Nanone kandi kuri ba bandi mwari mumaze iminsi mukeneye ibibanza byiza biri stratégique byo muri C1 cyangwa se ahantu hagenewe kubakwa inzu z'ubucuruzi zisanzwe, ndabajyana Kicukiro, aho bita Gahanga, umuhanda. Mfashe akamoto kugira ngo ngende mbarangire neza ibintu byizewe aho mba nagiye kuri terrain, ariko mbasaba ko mwazajya muha n'agaciro umurimo tuba twakoze wo kubahuza n'imari cyangwa se ibyo muba mukeneye. Kugira ngo ngere kuri ibyo bibanza neza, binsabye kugera Kicukiro Gahanga ku isoko, mpita nkatira mu muhanda w'igitaka muri karitsiye mubona iri kubakwamo amazu agiye atandukanye, haba ageretse n'atageretse. Urabona ko ari ahantu hari stratégique, ni nayo mpamvu hafi yaho hari ibibanza byagenewe kubakwamo amazu y'ubucuruzi. Mbere y'uko tuhagera, nkwibutse ko nawe uramutse ukeneye umutungo utimukanwa, inzu, ikibanza, cyangwa se ubifite ushaka ko tubihuza n'abakiriya, nyandikira kuri iyo nimero iri kuri screen yawe. Ibibanza nakubwiraga mbigezeho, urabona ni hafi ya kaburimbo nk'uko uri kuyibona hepfo yawe gato. Ni ibibanza byiza kandi binini biri stratégique. Umuhanda ubigeraho nguyu urahari. Ni ukuvuga ngo uvuye aho wakatira uvuye muri kaburimbo iyi yegereye ibi bibanza iri muri metero 500. Urabona ko iyo uri hano uba witegeye neza hakurya i Bugesera. Muri make ibi bibanza biri hejuru cyangwa se haruguru gato ya kiriya gishanga cya Nyabarongo. Kaburimbo urayibona ibiri iruhande rwawe. Munsi y'ibi bibanza bazahubaka gare yunganira gare ya Nyanza ku bantu bazaba bavuye muri kino gice cy'iburasirazuba. Ni ibibanza byiza cyane biri ahantu heza cyane kandi biri muri C1. Nkwibutse ko iyo tuvuze ngo muri C1, baba bavuze ahantu hazubakwa inzu z'ubucuruzi ariko zisanzwe, ni ukuvuga zitageretse. Kuri wowe rero wifuzaga ahantu wakubaka inzu y'ubucuruzi bijyanye n'icyerekezo cy'umujyi wa Kigali, umpamagare kugira ngo tuze dusure bino bibanza, hanyuma ubigure bikiri ku mafaranga makeya, kuko ni ibibanza ngewe mba navumbuye, cyane cyane ko ibibanza byo muri C1 bidakunze kuboneka henshi.